Wese baman, baman. Sarama man. Ah, so man. Amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi sibanye na radio mu gihe. Nyese nk'ibyo bya radio bikuye. Iyo tubyihora mwana ukaje umaze. Asaba bwo byo n'uko uvuga uri kubitegwa n'iki? Tubyihorere reka kumaze. Ase man, n'ibyo bintu ubumbwira ubitegwa n'iki? Cyane inzara man, nabuzwe inzara yateye. Nambe nawe inzara yarateye. Wari amagi hayo se kareka kumbaza. Ubuno kandi njye waye gute. Ata n'igicucu se inzara itera amagi. Ibidatera amagi sitera iki? Hagati y'amagi zaje n'undi muntu ba. Asaba mugani mwandi ka tureka kwirwa tuburana ubusa. Nimbe zera yarateka nkureka kantu yo ko. Hano mfite telefone gwapfuye natoraguye aha. Urunguru nyina wabonana ifenge. Reka turusige mu nzira haza kuza umuntu. Narutoragura tete tugira tete tete mwaka ubuceri uraba witsimbye baba bite birangira nyine tete tete. Akaze ngwe kandi kanje kwitsimba. Ntari bigera yo vuba. Abudi wa migira Voka imbwa imanuka iyi ivoka nako nagabanye ucucu voka imbwa se phone yange niyo voka imbwa noza phone yawe ubu ngubu ari nge nawe uyibonye mbere rero nge kwibona nge nawe ivonye ase mane nyine nge yaje kanitware yo phone yange noza nako nyanda mane gabanye ivoka bare ka basi ntware batiri wowe utware igiporopo nawe utware igiporopo ntware batiri kwa gucu ushaka kutware byiza kurusha nge kandi nange nawe ivonye noza ari nge wowe wayibonye mbere mwa neza se wakoresha amasa bi nange ngakoresha ndi Ramgira rero urya twigabanamo byoroshye. Nina wowe ncake ufite amafaranga 10,000. 10? Eh. Nabyo nabona. Nina ufite angahe? Kandebe. Urareba nyine mvuye kugura kano gapiro, rareka cyari na gashyashya. Mfite na dress mu mufuka. Aha. Nago naziguha. Nari bipfa kuzima n'umuntu ngiye mfite n'indi phone mu rugo ndabankoresha. Aha. Semu. Eha. Aki umva. Hai, iPhone nago yancika nawe zayigurisha mo menshi tu. Ari yari girava bore ka sendaje. Sawa man. Je ne cyohome nago kizi byo kiro. Ayeye doro muti Facebook, WhatsApp, Instagram. Eh na Twitter bigiye kuzajya birambo na sha. Ubwo kandi cyare maze ye. Ye ye ye. Oh my god.